abo nabariyo kabisa ubona ko ibyishimo ni byose barahekanye Nyabugogo Miss Kagoma ndakubona uratse bipupe umwana wanje waraguhetse se ni papa wawe umwana ahetse se cyangwa isahetse umubyeyi ahetse umwana ariko sha baraguhetse gwarte barabaretse oya magambo yavuze ubuki ni vice mayor ni vice mayor n'ubutumwa yageneraga bariyo n'ubutumwa yahaye abariyo oya yabahaye ubutumwa arababwira ngo muze gusubize musubize mutubwirira ngo barazamutse ahubwo byo kurya baraturabibona bibupe baratera no sasa iyo umuntu agenda ubutumwa vice mayor avuga yitonze dufite murariya mujyana ubutumwa vice mayor mujyana ubutumwa yatangaje ayo namarira vice mayor Vice mayor muramurishije Vice mayor muramurishije yavuze ngo umwanya wa kabiri wo mwarawutaye byararangiye rero amanota y'uyu munsi mwebwe ntabwo muyakeneye cyane nka Muhanga niyakeneye reka musubize mumera ko kantu nguhaye nanjye ari kurira uramubesheye Garutabura ndakubona imbere y'imodoka kabisa oya naga imodoka ni imana y'umugisha ishima n'abayobozi bacu na Miyabudara na Mugumezi na Rwaro nandi bato mubonye nawe aherekeje ikipe niyo bacumuga mu Kinyarwanda ngo yuvuye mu rw'amahoro imana igumugisha Garutabura ndashaka ugira ijambo rimwe uvuga kuri iyi modoka yagenewe abashyushya rugamba oya ahubwo ingoma zarahindutse badufashe nk'ingegera nk'imbobo uzi wanjye baza umugore wanjye baza abana banjye naho biga ntabwo ari ingegera nubwo nabo ubukene mwamfasha mwese niko gaciro kacu ko kugira ngo twiyubahe tumenye abanyarwanda kariko ariko mituweli zirahenze iyi fani club y'abashyushya rugamba rwa Rutabura yitwa ngo fani club mu byiza no mu bibi ni fani club ngiye muyobozi mukuru umeze nka Muvunyi niwe muyobozi mukuru kunyimura ceka Muvunya nyimuye ni ukuvuga ngo iyi fani club rwa Rutabura muri makeya abantu batayisobanukiwe basobanurire muri makeya imikorere y'ifani club baje kunsura ntabyaye baramemba nubwo bandi bafana bataje ariko ndabashishikara ko bazaza ndabashimira abandi barababaye bajya gute ajye mu Magomezi yateguye ajye abafana bazanye ndashimira gitifu ndashimira akarere Karurindo n'abantu bose Garutabura nyuma yo kwitegura mugiye gukina n'ikipe ya AS Muhanga ni nyuma yo kunganya n'ikipe ya APR FC mu mahoro ntabwo nanganyije mani twarayitsinze aritsinze guteza kandi mwanganyije kimwe kuri kimwe vuga n'umuvandimwe ngaho mbwira mwanganyije igitego kimwe kuri kimwe baza ndimati ninjye yabamufunze bamubesha ngaho tuganire umukino w'uyu munsi muwiteguye gute ubaze ndimbati na Kanyombe niba akunda Rayon Sport wino mu byiza wena nuko navuze ijambo ritagiye kwa kone ningiye mufana mukuru mu Rwanda no mu ndege muri gari ya moshi yego munye ngashima perezida w'igihugu uye kuza gari ya moshi mu Rwanda ningiye mufana uzagenderamo no mufana wa mbere uzagenderamo reka tuganire Piramide ndakumva cyane ndavuga kunganya nkumva nturi kubyumva ariko niko kuri tega amatwi nyumve nimba uzi football umupira iriya kipe nayo irishije umupira utangira kujya gushoje uretse umusifuzi waje agakora majabu wacinyuma urumva neza akanyiba agatangira penalty itari ntabwo ari buriya bujura bwabaye bwonyine habaye n'ubujura ku bantu batanze igihembo cy'umukinnyi witwaye neza habamo n'ubujura umva mani uriya Watara rwose umuntu wumva urimo avuga agenda namumbwirira amagambo ngiye kuvuga Watara yakoze amabara niwe musiporo
sportif wabazi nturo kumanywa kandi taribwa. None se yari guhabwa igihembo agacanga? Banza unyumva. Yasuzuguye Rayon Sport. Yayisuzuguye gute? Ubwo yavugaga ngo gukina Rayon Sport ngo ntayitinya ngahubwo atinya Musanze mbese ngatinya amakipe aciriritse. Udukipe dutoye. Ariko akigera mu kibuga ngo bwiza ukuri. Nimba hari umukinnyi wasebye wamwaye wandagaye ni watara netereza ko yabaza kumusubirisha mu byo yavuze. Yagomba kwipfuka mu maso ntacyo yagomba kuvuga. Ariko yitwaye neza yahawe igihembo cy'umukinnyi witwaye neza. Ndaje ndabigarukaho. Nimba umuntu ari umwataka iminota 90 ikarangira ari mu kibuga n'inyongera adateye ishoti mu izamu. Nyumva neza. Icyo gitego namuciye mu ijambo bamuterekeye. Papa naguciye mu ijambo. Mugambe kuva navuga kuva navuga bari bamushutse baramuheje ikipe bajya gukina nayo bari bazi ko ari mwakera n'umutoza wacu bana mama kuva nabaho nibwo nabona football mu Rwanda penalty mu izamu. Warayibonye bose peti imyaka 50 bagira ngo ntibari bari muri ba Urashe mu cyamahoro ariko ejo bundi yaracitse nimwabonye bamusifuza ibintu bamukoreye bamuhanye umwaka wamusifuza yakoze iki yateye umuntu mu bugabo amabyara amen yavuye kwa muganga ababwiza ukuri yamu ndakere budara wanjye yenda shaka ibikombe bibiri ubundi budara iyi kipe mureba hano nka Arsenal umva nabanza gashimira abanyarwanda bose bakunda Arsenal kumva bakunda Arsenal kuntu bimeze bakunda w'igihugu reka tuvuge umwe Rwanda ngo rwatubaragira tuvuge umwe Rwanda imitera imbere ndashimira perezida w'igihugu wagiye kureba muri Espagne akazana mu Rwanda sifana Arsenal yefana Chelsea ariko ndashimira abanyarwanda bakomeye Arsenal uko banga Respo bakunda Arsenal ngo agira ubutumwa ugendera bareye kuri uyu munsi ku mukino mufitanye na Muhanga kabikarimenye ntambwe igira umushumba voka imwimanuka urakoze cyane yego bipo tugende nongeye gushimira abafana ba Arsenal na muzehe wacu w'igihugu n'abafana bose ba Respo kuko ngiye nkunda Arsenal ngakunda na Rayon Sport yanjye na Rayon Sport ni ukuri kw'Imana nageze mu rugo saa 9 ubu nabwo ngiye Muhanga bipope karame mu rugendo ugiyemo Muhanga ujyanye izihe ngamba nyuma yo kunganya na Mukeba njyewe nakubwira ngo kunganya na Mukeba ntabwo mwanganyije byose ubundi biracyari mu maboko yanjye ikipe kurusha amanota 8 8 gutemba bidashoboka ntabwo bishoboka ikipe kurusha amanota 8 ushingira ku kibuga k'ibikoma byose bishoboka imikino ingahe ndakina asizatsindwa uko utsinda nawe nikazatsinda niko azatsinda ejo baravuga ngo barashaka kuzuza ngo babatsinze ngo bitega 10 barabibonye se gira batara ngo Rayon Sport niyo yoroshye icyizere ufite ushingira uvuga ko uzavanamo amanota 8 uko uzatsinda niko na APR nayo izatsinda kandi uyu munsi hari ikinyo cy'amanota 8 koko turabura ko APR iyi mikino izatsinda sigaranye umukino wa mukuru yarangije ifite ari Mereke ifite AS Kigali ifite ari Hilal ejo izakina na ari Hilal izatsinda ari Hilal ufana fani njyewe ntabwo mfana uri umukunzi mubwiza ukuri umukunzi wa siporo muri rusange 18 uri kunyuma kipe yarakunaniye kwitsinda byarakunaniye kandi Imana ishimwe nge nagiye bavuga ngo ahubwo bagiye kumita ibitego 6 gize amahirwe ahubwo barakibira wanyuzwe n'inota rimwe wabonye naranyuzwe kandi barakibire ntabwo bakwibye naranyuzwe ntacyo mbabaye erega buriya kipe yaracitse icyemezo cy'umusifuzi abarinda kuka niba umusifuzi yarabonye kari igitego 1-1 ubwo nyine ko umukino warangiye ntacyo bitwaye uriya ni umwami mu kibuga ariko ubwo ng'umwami bwabo areba handi babujyana kubera ko ubu n'ubuyobozi bwacu urakubita umuntu mu mabyi ukagira ngo uri umusifuzi mu kibuga se ibyo ntabwo byemewe igihugu ni icya Kagame buretse Miss Kagoma visi meya wa Muhanga yatangaje aravuga ngo umwanya wa kabiri mwarawurekuye mwaragiye ni uyu munsi amanota y'uyu munsi mujyi Muhanga mutizeye ko muza kubona amanota y'uyu munsi buretse reka tuganire reka tuganire Miss May izamu rya visi meya wa Muhanga aya magambo yavuze buretse
yavuze ubuki cyavuze ni visi meya ni visi meya ni ubutumwa yageneraga abareyo ni ubutumwa yahaye abareyo oya yabahaye ubutumwa arababwira ngo muze musubize mutubwirira ngo abarayo barazamutse ahubwo ibyo kurya turabibona bibupe baratera no sasa iyo umuntu agenda ubutumwa visi meya avuga yitonze dufite murari mugenera ubutumwa visi meya mugenera ubutumwa yatangaje ayo nama rero visi meya visi meya muramurijije visi meya uramurijije yavuze ngo umwanya wa kabiri wo mwarawutaye byararangiye rero amanota y'uyu munsi mwebwe ntabwo muyakeneye cyane nka Muhanga niyakeneye reka musubize umumera ko kantu nguhaye nanjye ari kurira uramubeshyeye oya ntabwo mubeshyeye video irahari n'amagambo yavuze arahari Miss Kagoma mumbwire kabisa cyakoza reka ngenda mvuga nciriritse kuko hari ani kwa databukwe imuhaga ni kwa sobukwe ubwo bishatse kuba uragenda wikandagira gace gace kwikandagira kurimo iyo uri mu kazi nyine ukora nk'intongo ushatse kuba kujya kubabaza sobukwe ntiyitwara nabi ndamubabaza akunyaga umukobwa we nanjye asubiza ibyanjye ibiki se wamuhaye zo nakoye ahubwo ugenda wikandagira nta kwikandagira guhari iyo umuntu agiye kwa sebukwe agenda yitonze visi nayo yatangaje amagambo nk'ayo ku mukwe nta soni ntabwo bishoboka ngewe ikintu nakwibwirira Muhanga si Muhanga iri kurwana no kutamanuka ntabwo iri Muhanga tuzi ahubwo iriya yakagombye kuba ari umurenge wa Kacyiru Kagoma aya magambo ari gutangaza ashaka akomeye umurenge wa Kacyiru wayitsinda ibitego 10 waza guhindura imvugo nyuma y'amace Kagoma ntabwo mindu Muhanga nasi wa visi meya watangaje avangwa no kubita ikipe ya kabiri koko aravuga ko rwose umwanya wa kabiri nawo mwarawutakaje n'aya manota y'uyu munsi ngo n'aya manota y'uyu munsi umbabare gukoresha imvugo yenda ifite ibiro buriya nta mbwa ishobora kurya igikeri kirazira oya se kandi urukwavu yarurya imbwa nta mbwa yarya igikeri seri nta n'imbwa irya ipusi bibaho se ni ukuri kw'Imana ntabwo bibaho ntabwo ibyo bibaho bishatse kuvuga ikintu ushaka kuvuga ngicyo mparanira ndakizi ni umugani nciye ntabwo ntukanye icyo uharanira urakizi njyewe icyo mparanira ndakizi bariya nabo bari guharanira kutamanuka ntibishakire kuri match zisigaye 3 nyuma ariko kuri reyo ndabona ntabwo Miss Kagoma rero kubera meya yansuzuguye ndo umukwe nanjye ninjya kumuhana nta mbabazi ni bingahe Miss Kagoma ni bingahe ni ibitego 3 ku busa ugahereza visi meya ubutumwa ati ceceka ntabwo football bayivugira muri office muri office nta kibuga kibamo muri office nta kibuga kiba muri office ako buriya Miss ikibuga kiba kuri stade cyangwa hamwe hepfo ku gishangana abana bakiniraga agapira gaciriritse ariko nta kibuga kiba muri office nta kibuga kiba muri office office habamo bro ariko ikibuga ubundi gikontororwa n'umusifuzi arimwe wa undi nyine wakoze kwaje kwa pura kuko babivuze ni benshi niba ari byateguye byo byashoboka ariko kuvuga ngo visi meya ngo arantsinda se arabona ndi mudugudu Kagoma ngaho gira icyo ibizeza abareyo basigaye i Kigali n'abari mu gihugu batandukanye Kagame yavuze ngo nari igikombe shampiyona cyasiri azatanga konje natwe abareyo ibikombe nitubitwara azaduha iki namwe nimutwara igikombe uri gusaba cyangwa uri icyifuzo ni icyifuzo natwe azaduhembe nyine urasaba perezida ku namwe Rayon Sports nyamwe itwaye igikombe turabiharanira kandi tubacyariho namwe azatanga ko nari tuzasaba amafaranga hanze kuca amahoro zo mu Rwanda uzadukenera hawe nabo hanze ubundi tuzabyara icyamahoro uratanga ubutumwa bw'icyamahoro ntabwo uza mu Rwanda ushaka
sawa turi ko njyewe ubutumwa nabutanze byarangiye urugendo rwiza Miss Kagoma nuko tasha baraguheta sha ngo mujyane mu modoka imeze bite grafre ibiri ni sose bipupe uragiye ako ntabwo ugeze umbwira kuri iyi modoka bipupe ntabwo ugeze unkangariza kuri iyi modoka ngo umbwire iyi ni ya papa wacu yaduhaye nta makuru njye nyifiteho hano handitse ngo kivugisho Abdara ntabwo nabirebye ni ukuri urimo uratanga ubutumwa Ngabire ugiye Muhanga ujyanye gahunda Ngabire we ararahagije kuri njye Ngabire urabaza iki urabaza amenyo arimo kubona umuntu ara izi sufficient iki natwe umusifuzi arakubita umukinnyi twamwereka aramukubita heza aramumena amabyi oya